bane bitabye imana harabajyanye na se ni genocide hari nabandi bapfuye nyuma ubwo ahamariye gupfakara abana bagerageje kumuba hafi bamukura Gisagara bamuzana hafi yabo hano I Kigali aho yaje gutura hano ku mushumba mwiza aho yabanaga n'abana bose bakiri kumwe batari bashaka nyuma yo ku mushumba mwiza baza kwimukira I Masaka intege zikomeje kugenda ziba nkeya n'umuhungu we mukuru amaze kwitaba Imana benshi mwaramuherekeje hano ndumva ikiyo cyarabereye hano byabaye ngombwa
yuko bamuzana hano umuhungu we Gasangwa Musa kugira ngo ashobore kwitabwaho aho ngaho yari amaze kuba ikimuga yari amaze kumugara akeneye umuntu umwitaho umunsi ku munsi yarakomeje arakomeza aratwaza namwe murumva umuntu wo muri 33 kubiteho nuko gupfakara aratwaza n'uwo ya bari bari kumwe umuhungu we mukuru n'abamaze kumuvira iruhande indwara ntago zamworoheye yakomeje kurwara hirya y'ubumuga busanzwe yari yisanganiwe yaje kugira ikibazo cy'ubuhumekero aho yagiye ajyanwa kwa muganga kenshi hanyuma abana bamwitaho baza kumushakira uburyo yajya ku mwuka hano akajya abaho hano ku mwuka murumva ko atari ibintu byari byoroshye kugira umuntu uhora ushitura uhumekera mu mashini ntabwo byari byoroshye yabibayeho umwaka wose muri cya gihe cya corona no gukomeza no kugeza ejo bundi ubwo yaje kuremba bamutwara kwa muganga ariko mu by'ukuri yageze kwa muganga abaganga nabo bakora kabo bamushyira ku mamashini yayamazeho yabuzeho nk'ibyumweru bibiri yabaye hariya bakoze ibyo bagombaga gukora rero n'abana bakomeza kumwirukankaho kugira ngo bareko ari icyo baramira ariko ntibyakunze ku itariki 27 nibwo yashizemo umwuka n'izo mashini zitagishoboye kugira icyo zikora aho nirwo rugendo rwe rwa nyuma yagize kuri iyi si ku itariki 21 mu bitaro by'i Kanombe 27 mu bitaro by'i Kanombe muri rusange rero abari bari hano nimugoroba habayeho ubuhamya butandukanye imibereho ye kuko byagiye bivugwa ahangaha ntabwo turi bwongere kubisubiramo turaza kugira umwanya w'abantu bari buze gutanga ubuhamya nanone mu kiliziya ahangaha ni ukumusezeraho ariko icyagaragaye nimugoroba nagira ngo mbanyuriremo muri make ni uko yaranzwe n'imico myiza yaranzwe n'urukundo ari abo yareze batandukanye ari abana be ari n'abaturanyi muri rusange bagiye bagaragaza urukundo yagize kuri iyi si n'ikindi cyamuranze cyane gikomeye cyane yaranzwe no gukunda imana no kwiyegereza imana yari inshuti ya Bikira Mariya yakundaga kumva radiyo Mariya ku buryo n'imigisha yatangaga yose yakundaga kuganisha ku ndi Imana hari benshi bagiye babitangamo ubuhamya ibyo yagiye abakorera ibyo yagiye abamarira n'abuzukuru nabo bagiye bavuga ibyo yagiye abamarira ukuntu yabataruye nyuma ya jenoside akabagarura n'izindi mpfubyi zagiye zitatana ashobora kwegeranya umuryango muri rusange kugira ngo ube hamwe nabo ubwabo babyitanyemo ubuhamya ko kuba hamwe kwegerana gukundana ko ari byo byatumye bashobora kubana nawe no kugera kuba agejeje kuri iyi myaka atuvuyemo imyaka 90 n'ingahe imyaka 97 murumva rero ko 87 murumva ko iyo myaka yose iyo atagira abana bamuba hafi bafite urukundo nk'urwo yabatoje ntabwo byari gushoboka turashimira Imana rero yuko yamurinze iyo myaka yose akaba agejeje iki gihe ku bw'ibyo rero nk'uko yakundaga Imana nk'uko yitangiraga abantu
nta kintu na kimwe dushobora gukora ahangaha tutayobewe n'isengesho ry'Imana n'indirimbo mubyeyi aheza ni mu ijuru arikoreye watubereye umugisha watubereye umugisha biragoye kubyakira kubona tudahari mubyeyi twamaranye imyaka ishoboka ariko sinigeze nicuza ahubwo watubereye umugisha watubereye byose mubyeyi sinzibagirwa ijambo ryiza wanyaturiyeho nagusubiye na mugenzi wanjye ugituye ku mushumba mwiza warambwiye ngo sinzasonza warambwiye ngo singasonze umpaye umugisha yo nababaye kubona tutaguherekeje n'abuzukuru bawe wakundaga mbega gahinda mubyeyi wakoze mubyeyi warakoze kuduha umugisha wa kibyeyi na n'ubu tuzakomeza tugendereho nakundaga ukuntu mu gitondo najyaga ku kazi mbanje kureba mbanje kukureba ukanyaturaho umugisha warakoze kumpa wari umubyeyi unyurwa ukwiye gushimwa nyagasani agutuza heza mboneyeho kugusaba imbabazi mubyeyi niba hari ikitaragenze neza nk'uko wabyifuzaga mbabarire njya kuza mu mahanga nakubwiye impamvu ngiye nawe urambwira ngo sanga abana twaganiriye umwanya ikibabaje nuko wambwiye ngo ndagiye ariko ningaruka ngo sinzagusanga none niko bibaye ntituzagusanga koko mbega ngo turababara iruhukire mu mahoro nyagasana gutuza heza ubwo ni ubutumwa bwa Beti ubuhamya bwe ubwo muratubabarira niba aha yavugaga ko bikunze yabikurikira live yaba bibona hari ubutumwa nanone bw'umwuzukuru we abuzukuru be babiri Obera na Melissa Ineza Obera we yaravuze ati uyu munsi ni umunsi mubi kuri njye no ku bantu bose ndababaye cyane mu mutima wanjye wanze kubyakira ugiye ntahari akubonye bwa nyuma basi ngo nguhobere nkubwire ko ngukunda cyane ikintu nasaba Imana ni uko yasubiza iminsi inyuma tukongera tukishimana nk'uko twari tumeze twari inshuti cyane dukundana cyane wantumaga mushikake wantumaga ka mushikake hakazana tugasangira tugatera inkuru tugaseka tukishima rimwe na rimwe twasangiraga ibya mu gitondo ukambwira ukuntu ukumbuye sogokuru n'ukuntu wamenyanye
twamenyanye uwo munsi wari mwiza cyane. Hari byinshi wambwiraga ntazibagirwa kandi nzahora nzirikana. Ubuse ugiye ninde tuzongera gusangira mushikake, ninde tuzongera kuvugana ishapure. Ndagira ngo nkubwire ko umukunda kuruta ukubyumva kandi warakoze kubiha byo, warakoze kubihe byose twasangiye, ukuntu wafashaga koza ibyombo byose. Nzahora mbyibuka, warakoze cyane, kandi aho uri hose uzahore uri mu mutima wanjye. Imana impaye umunota cyangwa isaha imwe ngo nkubone, Imana impaye umunota umwe cyangwa isaha ngo nkubone, nanone nakwishima kandi sinakwangiza uwo mwanya Imana yaba impaye. Bibi ndagukunda cyane, uragiye ariko kugeza kuri njye uzahoraho igihe cyose. Ayo ni amagambo ya Ubera. Gasangwa Melissa, nawe uyu munsi mbabajwe kuko umuntu nkunda yagiye. Bibi yari umuntu nkunda kandi yari umuntu nawe ugira igikundiro cyinshi. Yakundaga kunganiriza tukishimana, akansetsa, nkakunda kumuhobera cyane, nawe akabikunda. Ndibuka ukuntu yantekeraga dodo ziryoshye cyane akiba cya Mitsingi. Yakundaga kuza kumfasha koza ibyombo, nkamwumvisha imiziki akaryoherwa. Mu by'ukuri nzamukumbura, mwifurije ibiruhuko bidashira. Nyagasani Imana imwakire. Rero imbere y'umurambo w'uwitabye Imana, kandi tuzi neza ko nubwo twe dukunda kuvuga ngo yapfuye, ariko umubyeyi wacu ntabwo yapfuye, arasinziriye. Ariyo mpamvu tuba twikoranyije n'abakristu kugira ngo tumuherekeze Gikristu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ngwino Roho Mutagatifu, sanganya imitima yawe wohereze Roho wawe, byose bibe bishya, bizasarure guhinduka. Dusabe Mwigisha w'akanya ka Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe no kubona ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu, amina. Ndakuramutsa Mariya, ushimwe Mwana w'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu Mwana wawe arasingizwa. Mariya Mutagatifu, Mubyeyi w'Imana, uradusabira turi abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira, amen. Iyo twarangije kuvuga isengesho rya Kiliziya, dutega n'amatwi ijambo ry'Imana kugira ngo turyumve, turyakirane ibyishimo. Rero turahagire umubyeyi wacu, tugiye gusangira amagambo ari muri Evangeli ya Yohana igika cya 11 kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 12. Uko amagambo w'iki gika uratubwira ngo Yesu azura Lazaro. I Betaniya ku musozi Mariya n'umwene nyina Mariya Marita
bari batoriyo hari umurwayi yitwa kansara Mariya ni we wari uzi we wari wasize nyagasani umubavu umusatsi we akabana gusa ibirenge bye Lazaro wari urwaye yari umusaza nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati mwigisha ukunda ararwaye Yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara si iyo kumwica ahubwo iyo kugaragaza ikoso ry'Imana ndetse igahisha ikoso umwana w'Imana Yesu yakundaga cyane ndabita mwene nyina na Lazaro yumvise ko Lazaro arwaye amara iminsi ibiri aho yari ari hanyuma abwira abigishwa be ati nimuze dusubire muri Yudeya abigishwa baramubwira bati mwigisha vubaha abayahudi bashakaga kugutera amabuye none usubire Yesu arasubiza ati mbese umunsi ufite amasaha cumi n'abiri iyo umuntu agenda ku manywa ntasitara kuko ababona urumuri rw'isi ariko umuntu ugenda nijoro arasitara kuko aba adafite urumuri amaze kubabwira ibyo yungamo ati inshuti yacu Lazaro arasinziriye ngiye kumukangura abigishwa be baramubwira bati mwigisha niba asinziriye azakira imakereza ijambo ry'Imana ntibuhoraho aramahoro yawe ntibuhoraho ibyishimo byawe yabashunjira ngo umuntu yagenda habona
hasitane Yesu cha tunyakoresheje ijambo ngo ningenzira n'ukuri n'ubugingo yagira ngo twumvishe ko umwera wese atazaza umubyeyi wacu rero tuhere no ku buhamya bamuvuzeho ejo nubwo tuzi rwose n'ukuntu yabayeho akunda umubyeyi Mariya avugisha kwe ahamya ko nubwo asinziriye ariko azakanguka igihe cyateganyijwe nikigira abemera bose niko babyemera liturujiya irabitwibutsa ikatwibutsa ko uwemera Yesu Kristo naho yaba yarapfuye ko igihe kizagera akaba ari muzima ahagaze imbere y'intebe y'Imana. Uyu mubyeyi rero ntashidikanya ahamya yuko rwose ikintu nicyagira azaba ahagaze imbere y'intebe. Kubera rero umwanya uba ari muto kandi turaza no kujya mu misa turakomeza gukurikirana amagambo amwe mu bari bakurikirana n'izindi mvangiri ziba zateguwe ndumva twasoreza kugira ibindi bikorwa bikomeze ariko abaririmbyi barakomeza bagashyiraho uturirimbo kugira ngo n'umuhango wo gusezera ugende neza. Murakoze. Thank you.
Oh, I'm getting in my life.
kuyagorore kuyahoze namati yaba marayika bawe kwatuishine bange bashite tukuserenge tukutaramire tukushimbi
Thank you.
Ibijyanye n'umuryango wa Yosefu
Bikira Maria ndetse na Yesu. None umuryango wacu muri ino minsi twebwe turi mu kababaro, ariko ntabwo dukwiye guheranwa n'ako kababaro ko kubura uwo twakundaga. Nk'uko mwabyumvise tumaze kuririmba Haleluya. Haleluya ni Pasika. Pasika bivuga kwambuka cyangwa se kwita. Uyu Kankindi Felicite wifuza ko yambuka ububabare akambuka ibimubabaza akarenga ibimubabaza, ubundi akagera mu byishimo, ibyishimo bidashira. Iwacu kuri mu ijuru kwambuka rero biragora. Iyo tubonye iwacu agiye kwambuka biratubabaza kubera ko aba dusize, ariko mu by'ukuri birakwiye ko bitubabaza kubera ko tuba twamukundaga. Ariko nyamara ntidukwiye guheranwa n'agahinda kubera ko aba agiye kwambuka akajya mu buzima bwiza kuruta uko yari asanzwe. Ni byo twumvise mu ivanjiri Yesu Kristu ijambo w'Imana wigize umuntu amaze kutubwira mu ivanjiri ati namanutse mu ijuru ntazamwe no gukora icyo nshaka, ahubwo naje gukora icyo Data yantumye, icyo wantumye ashaka, icyo uwantumye ashaka ni ukutagira n'umugenzi w'isi. Nta mukristu n'umwe rero wemeye Yesu Kristu by'ukuri ntabwo ateze kuzimira, ateze kuzimira. Ibyo Yesu atubwiye mu ivanjiri ati icyo wantumye ashaka ni ukutagira n'umugenzi w'isi uwo yampaye. Mubo rero Yesu Kristo yahawe kandi bakamwemera kandi bakamukunda bakamwamamaza harimo na Kankindi Felicite. Aba rero Kankindi Felicite yari uwa Kristo, yari uwa Kristo ntabwo ateze kuzimira, uwa Kristo ntabwo azimira, ahubwo Yesu Kristo aragira ati icyo wantumye ashaka umwe mu butumwa bwazaniye Yesu Kristo akavuka akatukurikira kuri Noheli agakura agakora ubutumwa Imana yamutumye, Imana Data yamutumye. Ni ukugira ngo umwemera wese agire ubugingo bw'iteka. Icyo Data ashaka kubona umwana wese akamwemera yagira ubugingo bw'iteka, maze azamuzura ku munsi w'imperuka. Iki ni cyo twaje gusabira Felicite Kankindi. Kandi iyo dusabye, iyo dusabiye umuvandimwe wacu, inshuti yacu, umubyeyi wacu, amasengesho Imana irayumva ikaduha icyo tuyisabye, kubera ko Imana yashatse ko tubaho nk'umuryango kugira ngo buri muntu ashakishe agakiza ku giti cye. Ariko nanone aho ageze atabishoboye cyangwa hari ibyo atujuje gushakisha agakiza, umuryango w'Imana ubyuzuze binyuze mu masengesho. Niyo mpamvu rero tuza gusabira ibitabo by'Imana iduhite tujya kumushyingura ako kanya, ahubwo babyemera tukabanza tukamusabira kugira ngo ibyo atujuje mu gushakisha agakiza abyuzurizwe n'umuryango, umuryango umusabira, umuryango ari wo Kiliziya. Nta mukristu utagira umuryango. Niyo mpamvu rero umuryango wacu Kiliziya. Kiliziya rero turasabira Felicite Kankindi, Imana yumva amasengesho yacu, niba hari icyo atujuje mu bijyanye no
Thank you.
zigenewe Radio Maria kubera ko yafashije Felicite Kamindi igituro ari agasanduku kagenewe Radio Maria kari kuriya muryango uburyo bwanjye ubwo naza kuza kurishyiraho dusohoka narishyiramo dusohoka kugira ngo kano kanya tuweze kuyishyiraho indi gahunda kaba twifuje kuyitanga narishyira muri ako gasanduku kaba gafungiye ku muryango agasanduku karasemanyi kano kanya rero ni akanya ko guha abantu batatu umwanya w'ijambo bakagira icyo batubwira ku buzima bw'uyu mubyeyi Felicite Kamindi abantu batatu gusa yoboreye igitambo ndetse na korali yadufashije akanya rero tugezemo nk'uko padiri yamaze kubidusobanurira nk'uko yari yabisobanuye kuva kare aho yavuga ku buzima bwa nyakwigendera Felicite ni umuntu wemeraga Imana ariko cyane cyane agakunda Radio Maria kuko yamufashaga mu buzima bwe bwa buri munsi gukomeza gukurikira Imana n'ibyiza byayo gukomeza kutugezaho nk'uko rero padiri yarabivuze ufite iryo turo ararishyira hariya kuko araba yubahishe ibyo umubyeyi wacu twaherekeje uyu munsi yakundaga ikindi cya kabiri kugira ngo nongereho kugira ngo dutumire abantu baza kutugezaho ijambo rigufi haraza abana be haraza Kanisiyo haze Kire ndetse na Dominique baravuga muri makeya bakerewe hanyuma nyuma umukuru w'umuryango nawe arafata akanya agira icyo avuga ubwo munyaneza uri hafi nawe rero nta nama kuri iyi mikoro sinzi niba hari hari kodi ihari ishyizweho kuba afite amafaranga kuri telefoni batari bushobore kugira icyo bashyira hariya mu giseke Gracias.
Ariko
imbuga byinshi byinshi byabuze ibindi byarapfuye nimugoroba aba twari tuyitabiriye ibikorwa bye bindi mwese kurema kuko abavuze niba bose basize umuryango mutari yaratwezeho aradukuza aturera neza Thank you.
nyagasani twizera kandi twemera yuko twese tuzazuka ni muri uku kwemera ngiye guha uyu muhango umugisha ku izina ry'imana data n'umwana na roho mutagatifu Felicitate a mimi, abamarayika bakujyane mu ijuru kugerayo ababona Imana bakwakire bakugeze mu butoro mutagatifu wa Yeruzalemu. Ubutaka bw'abamarayika bakwakire maze ubone ihirwe ridashira hamwe n'abasanzwe bose ari umukene.
twahawe kuri irindi kugira ngo abandi nabo baze kuza kurikoresha. Mazunanya mwitwe musengesha ariko nibyo byiza kugira ngo tujye dukora ibintu twumva twemera. Niko kamaro k'isengesho kugira ngo uyu mubyeyi tugaragiye namyo kw'amasengesho yacu nayo amuherekeza kandi nawe ahageze. Abanyakatolika twebwe nako badusabira natwe twarasabira. Reka twubahe uwo mubyeyi twabishoboye guhaguruka twubahe n'Imana. Ku izina ry'Imana Data, Imana na Roho Mutagatifu. Zina Roho Mutagatifu, wohereze Roho wawe yose mwiza n'isabune. Oh!
Thank you.
data na mana na roho mtakatifu. Ngwa ina data na mana na roho mtakatifu. Ngwa ina data na mana na roho mtakatifu. Nagasamyezu na abandi natwe. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Y'amahoro ya Kristo. Nu am putut să facem nimic, nu am putut să facem nimic.
Mă rog, cu zece ani.